Teacher ati: "Abedi bimeze bite, bihagaze he?" Ati: "Uwo bita Bigirimana Abedi," ati, "baramukubita itike kuwa kabiri." Kuwa kabiri. Kuwa kabiri. Azagere hano mu byo kuwa gatanu. Niko yatwibwiriye, ariko ubwo ngewe nawe namaje kwikuramo ko Abedi adakeneye muri Rayon bitewe na Erema bamaje gusinyisha, kuko basinyishije nimero 8 ufite uruhare rw'ibitego 20 muri saison. Umutoza nawe yizaniye umukinnyi we yizeye, ariwe Mohamed Chiri. Navugaga ko ahubwo bakeneye nimero 6 hatari ugomba kuza gukina muri ekipe ya Rayon Sport utari Abedi. Ariko manager we akivuga icyo kintu, nicyo kintu nahise ngarukaho, nahise ntekereza ko batari kubaka Rayon Sport y'ino shampiyona yacu y'u Rwanda, kuko ntabwo waba ufite abo bakinnyi bose ari abanyamahanga, uba ukeneye gukina ibiri local cyane. Ni ugushyira imbaraga mu biri international. Niho hantu nahise mvuga ati: "Iyi Rayon Sport koko ntago ari iya hano."